Gusura ingagi ni bimwe mu byinjiriza u Rwanda amafaranga menshi. Ibi birori ubusanzwe bitegurwa ku rwego rw'igihugu kandi cyane bikabera mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze. Urwego rw'Igihugu rw'Iterambere RDB rwatangaje ko umuhango wo kwita izina abana b'ingagi uzaba ku wa gatanu tariki ya 5 Nzeri 2025 mu Kinigi mu nkengero za Pariki y'Igihugu y'Ibirunga. Uyu mwaka ibirori bizaba ku nshuro ya 20, gusa byagombaga kuba umwaka washize birasubikwa kuko mu gihugu hari hagaragaye icyorezo cya Marburg. Ni ukuvuga ko iyo bidasubikwa biba bigiye kuba ku nshuro ya 21. Icyo gihe byari byatangajwe ko abana b'ingagi 22 bazahabwa amazina, gusa kuri iyi nshuro ntiharatangazwa umubare wose w'ingagi zizitwa. Impamvu nyamukuru yo kwita izina abana b'ingagi ni ukubahiriza iterambere ry'ingagi ndetse Mountain Gorilla binyuze mu kuziha amazina, bikaba kandi igikorwa cyo kwishimira no guha agaciro urusobe rw'ibinyabuzima no gushimira abaturage n'abandi bafatanyabikorwa muri koperative n'ubukerarugendo. Kwita izina kandi bifasha kumenya no gukurikirana buri ngagi, bikanagira uruhare mu guteza imbere ubukerarugendo bwo kureba ingagi, bukazana imari yo gukomeza kuzibungabunga ndetse no kubungabunga ibyaremwe. Kuva umuhango wo kwita izina watangira muri 2005, abana b'ingagi 395 nibo bamaze guhabwa amazina. Muri 2024 umusaruro w'ubukerarugendo bw'u Rwanda wiyongereyeho 4.3% ugera kuri miliyoni 647 y'amadolari y'Amerika, bitewe n'ahanini n'ubwiyongere bw'abasura ingagi bazamutseho 27%. Gusura ingagi bisaba kwishyura 1500 cy'amadolari y'Amerika ku banyamahanga, 500 ku munyamahanga uba mu Rwanda, amadolari 200 ku munyarwanda, amadolari 200 ku muturage wo muri East African Community n'amadolari 500 ku muturage wo mu bindi bihugu bya Afurika cyangwa se undi munyamahanga uba muri Afurika. Mu gusoza iki kiganiro cyacu cy'iri tangazo, abaturage cyane cyane ba Musanze bishimira iki gikorwa ngarukamwaka, aho 10% by'amafaranga ya Pariki y'Ibirunga yinjiza ava mu bukerarugendo akoreshwa mu bikorwa biteza imbere abaturage cyane cyane ba Musanze, harimo imihanda, amashanyarazi, amazi, imidugudu y'icyitegererezo, amavuriro n'ibindi. Nshuti muvandimwe, wakoze kubana natwe. Niba ari ubwa mbere udukurikiye, turagusaba gukora subscribe, like, share na comment ku bitekerezo waduha n'ibyo wakwifuza ko twazakugezaho ikindi gihe. Wakoze kubana natwe.